Tugeze mu minsi iruhije cyane, aho ibyorezo byugarije iyi si, kandi ibyaha nabyo biriyongera. Nshuti yanjye, tugeze mu minsi iruhije cyane, aho ibyorezo byugarije iyi si, kandi ibyaha nabyo biriyongera. Nshuti yanjye, dukeneye Yesu ngo aturuhure, dukeneye Yesu ngo aturuhure. Yaje mu isi aje kwitanga, Yesu umwami wacu adukize ingoyi y'umubi. Yesu yarakoze, yaje mu isi aje kwitanga, Yesu we umwami wacu adukize ingoyi y'umubi. Yesu we yarakoze. Yaje mu isi aje kwitanga, Yesu we umwami wacu adukize ingoyi y'umubi. Yesu yarakoze, yaje mu isi aje kwitanga, Yesu we umwami wacu adukize ingoyi y'umubi. Yesu yarakoze, uwo mwami yakoze umurimo ukomeye. Nshuti yanjye, yemeye gupfira ibyaha byacu ku musaraba. Uwo mwami yakoze umurimo ikomeye. Nshuti yanjye, yemeye gupfira ibyaha byacu ku musaraba. Umva nawe imirimo uwo mwami wacu yakoze. Yavuze ko azagaruka kurangiza ingorane zo mu isi. Umva nawe imirimo uwo mwami wacu yakoze. Yavuze ko azagaruka kurangiza ingorane zo mu isi. Niyo mpamvu dukwiye kuba maso, bene data, kugira ngo tutazatungurwa n'uwo munsi azazira. Niyo mpamvu dukwiye kuba maso, bene data, kugira ngo tutazatungurwa n'uwo munsi azazira. Aza kuraho intambara n'ingorane zo mu isi, ibyorezo bizashira n'indwara zo zikuraho. Aza kuraho intambara n'ingorane zo mu isi, ibyorezo bizashira n'indwara zo zikuraho. Tumwemere mu mitima, tumwemere mu mitima, tumwemere mu mitima, tumwemere mu mitima.